Mbega umusozi we! Ariko we, ahantu unyura hose mpurira hano nawe. Wowe ahantu hose ninyure. Ariko noneho ngiye narumiwe. Ahubwo se wowe ubundi uri kuva he ukajya he? Uru rwandiko kuri njye se? Njyewe ndi kuva mu rugo. Ese urwandiko ni urwo Petero yandikiye Tito, ni Abaroma, ni Itangiriro, ku buryo ahantu hose nyura ugomba Rwaba ari Tito, rwaba ari Abaroma, rwaba ari Itangiriro, ibyo ntabwo bindeba. Icya mbere mvuye mu rugo. Ahubwo wowe bite ubundi? Bite? Njyewe ndava mu rugo ngiye nigiriye muri karitsiye, nkaba nkuye nawe. Ese guhura nanjye urumva ari ikiba? Ahubwo wumva nkubwira aka kantu, ibintu wowe utagomba. Urabona ibintu wankoreye ejo bundi mu gihe cyashize? Urabona ibintu wankoreye wowe ndi kumwe njye na chérie wanjye, nurangiza uze yengwe yengwe, urabona? Ahubwo ako kantu, ahubwo reka tubisubiremo. Banza umbwire, njyewe ntabwo nabikuriye ngo mbyumve neza. Ubyo wumve ibiki? Kuba ngiye Uburyo gukundana n'uriya mukobwa. Na Mutoni? Nashaka ari Mutoni, nashaka ari nde, umva. Mbwira neza. None se njye reka nkubaze ikibazo. Njye nakubwiye ngo kuba twariganye ntibivuze yuko njyewe ngomba kugukunda. Njyewe kuba naragukopezaga twicaranye ntibivuze yuko njyewe ngomba kugukunda. Nakubwiye nti umva nkubwire, wari wahura n'inkuba izuba riri kuva? Woweho rero ntabwo wancika, nzakora buri kimwe cyose. Najya gusenga, najya mu bapfumu, najya mu ijuru, najya he, ntabwo uzancika. Abapfumu! Wowe rero ukimara kuvuga abapfumu, twebwe dufite umupfumu urenze abandi bose, ni Yesu. Uzajye gupfumuza nawe njye gusenga. Byihorere, tuza we nzabikwereka. Gusa kariya gakecuru mani. Agaki? Kariya gakecuru kawe buri mutoni. Ceceka, utongera kumuvuga nabi n'aho ari agasepfu vuba cyangwa agakorora ngo hi. Uzi ko uri guhinda nka, uzi ko ugira ngo hi, ukagira ngo ni imodoka bagisiriye badafashe embrayage. Reka nkubwire. Ibyo ngibyo uri kwivugisha ntabyo uzi. Njyewe nagutegereje imyaka ingahe yose mu rugo, bambwira ngo nashatse, uzi abahungu banterese. Sha, mva mu nzira nigendere mwana, ubu ngubu. Oya, mbwira, mbwira. Nkubwire iki? Wowe mva nkubwire, byerekana nakubwiza ukuri. Ndabona waje wiyambarishije birebire noneho, uri kumva? Ubundi hari ukuntu nyabingizi iyoberanye. Waje wiyambarishije birebire kugira ngo nkwemere. Ntabwo nkwemere, ugira unanitambuke. Ako ni ukuri, mbabarira, mbabarira. Ubabarire njyewe se? Tuvugane basi ho gato. Okay, ndakubabarira, ariko ntuzongere. Nyine reka tuvugane basi, sibyo? Ngo tuvugane? Ushaka kumbwira ngo mbwira ikindi cyane? None se nta kuntu wazaza mu rugo? Mu rugo kugira gute? Nyine. Ko njye ntakundana nawe? Va mu nzira nigende. Oya, ariko, oya, ariko. Va mu nzira nigende, mu mwanya nigende. Basi please, ndakwinginze. Winginga nde? Tuza, tuza, sibyo? Aho nagukosheje. Cya, va Basi. mu nzira mwana, va mu nzira. Njye ntabwo, njyewe nkunda Mutoni, sibyo? Oya, ntabwo ngiye Go basi. kubyumvisha. Don't touch me. Mwese basi se ubu ngubu ubona ntwaye iki? Don't Ku touch me. buryo kariya gakecuru wakandutisha. Ntongere kunkoraho. Mutoni yubaha Imana, arasenga, ni umunyamasengesho. Noneho ntanjye nambaye ibirebire. Birebire ese bitari ku mutima bivuze iki? Nyine nabishyize ku mutima, nabishyize ku mutima nyine kugira ngo Uzi kugira ngo uhinduke ni uko wazajya kubatizwa, warangiza ukiga imico myiza y'abemeye Kirisito, ubundi bakakwakira mu itorero, bakavuga ngo uyu ni umwana wo mu itorero. Biragoye pe, biragoye. None se Yewe, none se sinzi umuntu, ariko buretse hari ijwi numvishije rikurota. Ijwi iwacu. Cyangwa Ijwi nyabaki, ijwi nyabaki? Rikurota. Ahubwo se Muto. uretse, ahubwo se Muto. usigaye urota ku manywa? Usigaye urota ku Cyangwa manywa? wijijisha mwana. No. Muto. Urota ku manywa wowe? Mutoni. Ntibikira. Ariko Ese ariko umva, wampaye agahenge mana, wampaye agahenge nkite. None se Mutoni. nyuma yo kunyanga ugakunda Ngwino Mutoni, hano. usigaye unamurota ku manywa, noneho ni umuzimu ariko. Nta kibazo, akubera umuzimu nk'uko ubitekereza. Chérie, bite? Nahuye na nyabingi mwana, ngwino nsuhuze. Sura ariko. Wari wapfaho, wari wapfaho, wari wapfaho, jya ku ruhande. Uturutseho ubundi. Nkubone wagiye ku Uhura ruhande. n'umuntu ugiye warangiza ukanzamo Jya hagati. ku ruhande. Ukitambika mu rukundo rwacu. Jya ku ruhande. Urukundo ni ingendo, ndarwara, ndarwara urukundo. Ariko tuziranye kuva kera. Tuziranye kuva kera se bivuze ko njye gukunda? Chéri iki? Chéri iki? Niba udashaka ko nserera nawe, niba udashaka ko nserera nawe, wongere unkorere ngwino. Chéri, ngwino. Rekura, gira vuba, rekura se, gira vuba, rekura se, wute wute, genda nta nubwo nkubona. Chéri, bite? Chéri, bite? Ni byiza. Umeze neza? Amakuru se? Nanjye ndashima Imana. Sha, nawe na dayimoni mwana yigenda n'amaguru. Bimeze bite se? Meza rwose. Mu rugo se amakuru? Ni meza. Sha, nanjye ndaho, ariko chéri, umva se, mpagarara hano. Mbese mbonye wari Uretse, hagarara hano, hagarara hano, hagarara hano iruhande Yewe, rwanjye, hagarara hano iruhande rw'umugabo wawe. Ari ku wundi, ni nta wundi wanjye. Reba hariya, urabona i Nyarugenge? Wahabonye? Hano nzakuguramo itaje ngewe igihe nabonye amafaranga. Twebwe kuba muri ino minsi turi guca mu bigeragezo by'urukundo ntibivuze yuko tutazabona n'amafaranga. Niwe Mbese ufite chéri. Eh. Nabonye agakunzi babiri kabateranya, nabonye uriya mukobwa mbonye agukunda cyane. Ubushize urabizi ukuntu byagenze, none n'ubu urabibonye. Nubwo wenda ntari nzi ko turi buhure, nari mvuye kwisurira nyine umukobwa w'inshuti yanjye yari haruguru urwaye, mvuye kumusengera. Umva nkubwire. Waretse uyu mukobwa ko Biriya, umva nkubwire, biriya birahinda bigahindagana bikagenda. Umva nkubwire kandi, umuhanzi umuririmbyi yararirimbye: "Intambara zitabayeho wavuga iki? Wavuga ko warwanya uruhe rugamba?" Wabyumvise? None si uko? Ubwo rero nawe umva nkubwire se, reka runo rugamba tururwanane njye nawe, wabyumvise? Kandi ushyigikire ibyo, tuza we byihora, kandi njye nzi ko njye bizarangira. Uriya se, uriya ngiye kuba twariganye bivuze yuko njyewe aza amenyera njyewe. Ariko aragukunda. Ankunda namunagana, njye namukunda. Gukunda umuntu utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba, kumva? Ubwo nyine nta kibazo, ubwo ngubwo ukanikomereza nyine, ndimo nigendera turi hano haruguru. Sawa, nta kibazo chéri, bye. Ubwo ndaza kuguhamagara kuri telefone, sibyo? Sawa. Sawa, bye. So bye, I love you, ndagukunda. Ndeba, ndeba nanone. Bye bye, I love you.